Never go. I got you for life. Chéri ntabwo akinyitaho, sinzi ibintu asigaye awugiyemo muri iyi minsi akumara. Aya chéri. Turavugana iki njye nawe? Hari ibyo twaganira. None ngambwira, ndakumva none. Ase chéri, iminsi mikuru yose izajya ishira wirirwa wimaringa gutyo, ubwo ari bwo bugabo bwawe? Kwanza ntabanza nzimye n'ibi bintu, twamubaza ikibazo kimwe: ushaka ko ubugabo bwanjye buba ubuhe? Ase chéri, urarinda ujya kure, nta nubwo wansohokana nk'abandi bagore bose. Ubu se kwirirwa nicaye aha, naje kuba umukozi wawe? Wo gusohoka se, gusohoka ni itegeko rya leta, eh? Umva mubwire mugabo mwiza, urabizi sinkwanga, ariko abandi bagore barasohoka bagafata amafoto, njye nkafata ifu n'amavuta. Nicyo wanzaniye? Urareba ukabona aribyo binkwiriye? Umva, ifu nayo izashyira ikubere souvenir. Ya na souvenir. Ako wagiye ureka nkabanza, kandi ubu ngubu watuma binkoroga mu mutwe, ukanzamura isukari yo mfite irahagije. Mva nkubwire, jya ukontorora umunwa wawe. Nta n'isoni wowe, nta n'isoni. Kuko hano hari ikihe kibazo? Nta n'isoni wowe. Umva nkubwire, umva. Hano bari kurwana, umva. Umva, ndakwiyamye. Murekeraho. Ndakwiyamye. Musigeho, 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 musigeho. Umva, have, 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 rekeraho rwose. Oya, ntaca bugufi. Umva we, niyo mpamvu mpora nkubwira. Oya, umbwira se, umbwira. Oya, iyi minsi ni iminsi yo kwishima, ntabwo ari iminsi yo gushwana. Niba umugore ashaka Umva we, wa umusohokana, mugore, umusohokane we wa mu mugore, mafaranga ufite. Ngo va mu iryo dirishya, va mu iryo dirishya, ntabwo uri kumva. Uri kumubangamira. Ariko- gukora inshingano z'urugo. Ase, ibyo ntabwo bikureba, urabyumva neza? Ibyo ntabwo bikureba mwaho ngaho. Ibyacu n'urugo rwacu, we ntabwo biba bikureba. Turi Oya, kumvikana? Ni wowe uba wabiteje, jya ubareka rero. Okay, Ariko reka nze mbikemure nimba mwanze kumvikana. Ndaje mbikemure. Ushinzwe iki? Ndaje mbikemure. Toka. Ibyo nibyo mba nkubwira. Ubu mbwira umbwira. Reba nk'ubu uba wihuruje abaturage bitabye wowe. Ni byiza. Ah, Kubera naha. iki muba muri kudusakuriza? Ibyo birakureba. Twaraye Aha ni iwawe. tudasinziriye, Aha ni iwawe. barashwana. Twamaze. Abana bacu ntabwo Twamaze. basinzira. N'uyu mugore, n'uyu mugore. Uyu mugore, N'uyu mugore. ubushobozi ufite mukemurira utubazo dukeya. Utubazo nawe ko yishime utuwe nk'abandi- nagukemurira. Nk'abandi. Ahubwo utuwe nagukemurira. Ariko rero njyewe mubyeyi, reka nkubwire, njyewe ikibazo njyana n'uyu mugabo. Uyu mugabo iminsi mikuru iragera, urabizi abandi bagore bajya hanze bagasohoka n'abagabo babo, bakaryoha, bagafata amafoto, ariko njye uyu mugabo yarananiye. Sinzi ubundi ikibazo agira. Se ubu ugira ngo nzishakire abandi bagabo hanze? Hari abagabo bazi gutanga keya, nabasanga nkaguta muri iyi nzu zigezaho. Nuko rero wa mugabo we, murakundana, ndabizi, ni umugore wawe. None wowe ubivugaho iki ku by'umugore wawe? Ariko rero nawe wa mugore we, reka nkubwire, ibyo by'urugo rwanjye we biba bikureba, biba bikureba. We n'uyu mugore ndumva mwese mumeze kimwe. Ariko ubundi uje hano ari uguhaye uruhushya rwo kwinjira hano, eh? Umva nkubwire, iby'urugo rwanjye ntibikureba. Uyu mugore nawe uvuga ngo azajye ngo gushaka abandi, umva, uzagenda abagabo iwanyu, uzagende nahagukuye n'ubundi kuhagukura no kuhagusubiza nahagusubiza, cyangwa njye nawe nkakuzingisha utwawe twose. Wazanye iki se ubundi? Wazanye icyo ufite cy'ubundi wazinga, uzagende. To, abagore ntabwo ari ababuze. Nawe ntabwo ngiye mbashaka mu rugo rwanjye guhera izi saha n'ubu ngubu. Ntabwo ibi bintu mbishaka, turumvikana? Wansekera se nyine, uri kunsekera wowe? To. Mba rero nkubwire, warumbwiye ngo ni iki cyari kinzanye hano? Induru zanyu za buri munsi ni urusaku rwari runzanye. Rero niba mudakwiye kumvikana, ubwo ngubwo hazaza izindi nzego, tugiye kubwira abayobozi bakuru baba aribo baza gukemura ibibazo byabo. Twebwe ntabwo twabishobora. Ariko uretse nkubaze ikibazo kimwe: hari umuyobozi ngenda gutumye aha ngaha mu rugo rwanjye? Twebwe twari tuje kubunga. Nanjye ubwanjye ko ndi umuyobozi, uranyunga unyunga iki wowe? Twe twari Uranyunga tuje unyunga iki? nk'abaturanyi, kandi abaturanyi nicyo babereyeho. Uri umuturanyi wande? Ndi umuturanyi. Wande ko aribyo wanyu mubaza? mwese. Inde nande, inde nande? Umuturanyi wanyu. Iby'urugo rwacu ntabwo bikureba, gushwana kwacu nta hari n'ijana baguha ubundi. Okay, ubwo rero nimba bidashobotse, Umva nkubwire. Nta kibazo. Guhera ubu ngubu ninongera kumva ubugambo bwawe, ahubwo wowe guhera ubu nkongera kumva ubugambo bwawe ugenda uhwihwisa, kandi si ubwa mbere, nzakwereka buretse. Okay. Basi, Nzagusasurira nkute hanze, nubwo ari iwawe. Utankubitira mu rugo Nzagusanga iwawe. rwanyu, mutankubitira mu rugo rwanyu. N'iwawe nahagukubitira. Reka mbe nigendeye. Jyana. Ntagiye. N'iwawe ubwawe nahagukubitira. Ntagiye. Pujya toka. Wowe nta ntuze, ntabwo uba wumva ngo ngiye mba ndi kubyumva cyane. Ariko hari abaturanyi barara barwana, badutesha umutwe, n'abana bacu ntabwo bajya basinzira. Nese ubu tuzabigenze gute? None ndabikoza umuturanyi umwe, nakoze undi ati wapi, ntabwo turi kubyumva. Wowe bimeze bite? Ntabwo ujya ubyumva? Yamunize yenda kumwica. Izo nkuru se kuko ni iza nyazo? Ni iza nyazo, ni iza nyazo. Mu kanya gato cyane, nta n'amasegonda aciye, yaramunize, yaramwishe, yaramunize, njye mumukuye hejuru agiye kumwica. Waba uzifitiye gihamya? Bamubwira izo nkuru nzifitiye gihamya, nzifitiye gihamya. Hari undi muntu twahuriye, sibyo ko agira ubwoba wese yirukanka abonye ibintu umugabo ari gukorera umugore. Yaramwishe neza neza. Menya n'abanyamakuru baje, abamudugudu babahamagaye, ni uko batinze kuza, hari ikindi kibazo bari barimo. Ubwo rero sinzi, ngiye gihamya ndayifite. Ushobora kugenda ukajya kunyereka aho hantu? Cyane, nahakwereka Uwo pe njye. tugende. Nahakwereka. Tugende rwose. Ngwino tugende, ni hano hepfo, ni aha hepfo. Tugende rwose uhanyereke. Ntabwo byemewe. Nabibonye, nabibonye, barwanye. Umva, yari yishe umugore ngo Akira. ntajya gusohokana, ngo Sinambwiye ngo abangaba barwanye, mbona bameze neza. Ariko niko byari bimeze. Rero navuye mu rugo numva urusaku, no kuryama byari byaboneye, rero nza Mwebwe muri abasazi. Se mufite ikihe Ntabwo kibazo? turi abasazi, twari turi kumva induru, nza mpuye. None bigaragara mwari munasize. Rero wabona ikinyoma nyine, wenda nabyumvise nabi. Umva wowe cyane ko wambwiye ngo batonganye, ngo barwanye, byari ubundi igihe cyagenze gutuma kandi ntabwo undi mugore w'abanyamagambo igihe ntabwo mbikunda. Bagiye, navuye mu rugo numva bari kurwana, induru ari induru. Ngiye kereka nimba ari abandi baturanyi bari kurwana, ariko njye numvaga ari Umva, iminsi mikuru rwose ndabona rwose iminsi mikuru irakurangirira nabi, kuko kugenda uvuga ntabwo ari imico myiza pe. Rero rwose uzabyihane, udatangira umwaka ufite amagambo birangira aha ngaha rwose, ibintu by'amagambo birangire. Bitewe ko ndi umuturage nyine ukurikirana amakuru ku gihe, nagira ngo umuntu ugira ikibazo kandi nanjye mpari nkazabigenderamo, natwe badutwara. Mereye njyewe bana ntabwo ari umuntu ugira amagambo rwose, ibyo rwose Mwiriwe. Ese wowe bangiza umuntu w'umunyamagambo muri ziriya karitsiye dutuyemo, kuri umuturanyi nawe, ntabwo nta rusaku waba wumvise? Ayo magambo ubwo wowe uvuga sinzi iyo uri kuyakura, naho ibyo uri kuzana ntabwo nzi iyo uri kubikura. Mbona ziriya karitsiye zirimo abantu bitonda, ahubwo ayo magambo we sinzi iyo uri kuyakura. Ngaho ndabyumva mu matwi yanjye, nakumva urusaku ngo wapi, nahamagaza n'abaturanyi ngo ntabyo bumvise. Ubundi mugira amatwi cyangwa? Umva, ibyo bintu urimo uravuga njye sinanakuzi. Ubundi ibyo bintu uri kubikura. We ntabwo tukuzi, no ibintu buri kuza uvuga ntabwo tubizi. Ntabwo gakwiye kuza utubwira ibyo bintu byawe, ntabwo biturangiye. N'ubundi ibintu buri kumbwira ntabwo biba bindeba. Njyewe rero reka nkubwire, njyewe ngo reka nigendere. Ibintu byo guhora mumbwira ngo ibintu by'amagambo, ngo ntabwo nzi ngo muri karitsiye nzibamo, ni uko mba ntahari. Ariko mu gihe nyine nari mpari, numvishe ibintu by'urusaku rumbangamiye. None nawe nabikubwiye wanze kubyumva. Ngaho reka nigendere. Umva, genda, amagambo yawe ni menshi yose. Muri karitsiye nyine n'abandi mwebwe mujya mwumvamo hano. Nta nduru mwamwumvishe muri iyi karitsiye? Izihe nduru, izihe nduru? Kagira inkuru ahubwo, tubwire kuva ryari se? Umuntu ungana nawe ukwiye kugenda ubunza amagambo ngo muri karitsiye ngo habayemo induru. Ibyo bintu uko kumva bikwiye? Yego ko madamu, umuntu ungana nawe baramushuka koko. Ahari twe dusigaye turyama nabi, tukarara mu nzoga. Tubwira ahubwo twumve nimba ari byo. Ese mwebwe ubundi mwebwe njye ncanga nkumva ngo nacanga ngo mwebwe mukambwira ngo naguma mwabyumvishije. Ese ubundi soho utuye kuri cya gipangu? Yego. Aho nyumvira hari ahantu no mu kwezi, ukwezi gushira nta murwano ubaye, ni amahoro n'isazi iracu ukivuga. Twa tugambo najyaga mvuga. Umuntu rwose ariko ukwiye kugira ikimwaro. Ariko rata si byo, ibyo ngibyo nibyo, ntabwo ari byo. Bifate gutyo, si byo, nibyo. Mubwire ka kajambo. Nibyo nyine. Wese ubwo ukwiye kuza. Basore, muhagarare muze mbabwire ubugambo. Ngo tubaze. Ibaze nawe. Tubaze umuntu nkawe. Kuze sinzi aho uba nubwo utuye hariya. Ibyo bintu ntabwo, ibintu by'amagambo. Wayagaje, wayagaje kimene. Mwibarere, gendere. Ndumva aho ngiye hose bampahana, bampahana. Ndi kumva aho bigeze ndeka nigendere mbyihorere. Ibintu rwose wa mugore nubwo abaje kuyibaraguzwa, usanga rwose byabaye, ariko ni ubugambo. Mwana, nawe ubaye nkawe. Oya, ntabwo ari ukuba nkabo. Umuntu mukuru kaza abunza ubugambo bwa cacanye cacacacaca gutyo. Ni ukuri kw'Imana, abantu basaze ku zuba. Reba wayagashwe man, ntabwo nabyemera. Gusa usetse iki kweri kweri? Nese bro, situvanye mu rugo, reba ukuntu nari niyambariye, mvuga ati nigiriye mu kabidi, muhuye n'umuntu ambujije. Reba isaha zanjye nayo, ubu si twari kuba twazimaze. Wa mungane, uriya mugore rwose ni ba bantu nyine, ni ugucuruza umunwa, niko twabivuga. Erega ntibazaba bavuga ngo yahenye ku zuba, ni ubwonko bwarivanze. Tubyore twikomereze, ubu ngubu turasanga bazimaze. Ariko se mwana, iriya keke? Ahubwo tubyore tuyagare, wayagaje tujye kuzinywa.